Duhereye ku cyo nakita ubusa, tukaza kugaruka ku musozo, igikoresho cyangwa se igikorwa twebwe twateguye gukora tugikoze. Ngira ngo uri kubona ko atari ibintu bihambaye. Hari hano urabona ko iba isa nkaho iri kugenda igana ku musozo, ariko kubo tugiye gutangirana ino videwo, ku musozo rwose uraza kumenya ibi byose nta na kimwe kigucitse. Ngira ngo icyo usabwa wowe ni ugukurikira, ugakora subscribe niba utari wayikora, ugakora share, ugakora no ku nzogera kugira ngo videwo tuzajya dushyiraho zikurikira zijye zikugeraho bikoroheye. Urabona ko rwose ni ibintu byoroshye, ni ibintu bidasabye imashini, ni ibintu bisabye udukoresho.